Bridge Sport. Bridge Sport. Yes, reka mbifurize kukomeza kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mugenda mukomeza kugenda mubana natwe hano kuri Bridge Sport turabaramukije kandi tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane kumugoroba. Kuri uno mugoroba nibwo namaze kubona ko derby yamaze gushyuha, derby yashyushye mw'abantu mwe Kigali yose itegereje umunsi wo kuwa gatandatu, ndetse sina Kigali gusa ni igihugu cyose gitegereje ino derby yo ku munsi wo kuwa gatandatu mu buryo bukomeye cyane. Ku munsi wejo kuwa kabiri nibwo habaga umukino, hari umukino ukomeye wa shampiyona utari warabereye igihe. Ikipe ya APR yagombaga kuba ihura n'ikipe yo mu Burasirazuba, ikipe iri ku mwanya wa nyuma imanuka. Ibyavuyemo nibyo twari twiteze n'ubundi, gusa ku mugoroba naje kunyarukira ahantu bita mu Nzove, hari imyitozo ikakaye mw'abantu mwe, hari imyitozo ikomeye cyane. Amakuru meza ahari, amakuru abantu benshi bishimiye cyane, nigaruka mu kibuga ry'uwitwa Ngendahimana Eric Gasongo. Murabizi ko yaramaze iminsi arwaye afite ikibazo mu rutugu, gusa ubu ngubu yarakize, n'urwembe n'icyuma cy'inyundo rwose, akaba ari hagati mu kibuga agenda amera neza. Hari imyitozo, iyi myitozo yabaye nayikurikiranye neza, giye kubabwira uko byari bimeze, uko bagiye biteguye, ndetse n'amakuru agenda avugirwa hafi aho ngaho ku myitozo. Ni byinshi cyane byiteguwe kuri uno mukino. Gusa mbere yo kuwinjiramo, reka nkubwire ko APR ibifashijwemo n'uwitwa Elia Kategeya, umwana mutoya bakuye mu ikipe ya Mukura, niwe wafashije ino kipe kuba yakwikura imbere y'ikipe ya Sunrise, bayitsinda igitego kimwe ku busa. Wari umukino umeze nkaho utaryoheye ijisho, ni umukino warukonje cyane, wabonaga nyina ari ikipe ya mbere n'iya nyuma, ari amakipe ari gufungana gusa. Gusa igitego kimwe nicyo cyaje kugenda kiba kiranura. Ikipe ya APR yakomeje gushimangira umwanya wayo wa mbere, igira amanota 55 mbere yo kwitegura derby. Ni umukino navuga ngo ntago warusamaje cyane, gusa ibyavuyemo n'ubundi nibyo twari twiteze. Ako kanya mu Nzove naho bari bari mu myitozo ikomeye cyane, ni imyitozo uwitwa Julien Mete ari gukoresha mu buryo budasanzwe. Mutoza wa Rayon Sports ari kugenda yikoresha mu buryo budasanzwe, ndetse yanatubujije kamera, hatubwiye ati rwose imyitozo wahagera ukayireba nk'umuntu cyangwa se nk'umunyamakuru, ariko ikitwa kamera avuze ati mumfashe rwose mumfashe, ati mumfashe ikitwa kamera sinyishaka hano. Ati ndetse yanatwemereye ko ku munsi wo kuwa gatanu, ku munsi wo kuwa gatanu ngo aribwo ngo azemera ngo tugafata imyitozo tukayereka abanyarwanda, ndetse ngo tukaba ngo yagira byinshi agenda tubwira ngo kuko ikipe imeze uko yiteguye. Ariko kugeza ubu ikintu twemerewe cyonyine ni ukuza tukagenda tukareba imyitozo, ukareba taktike bari gukina cyangwa se uko imyitozo imeze, ubundi ukagenda ugatangariza abanyarwanda uko ibintu bihagaze, ariko ntago kamera zemewe. Ubu ni Julien Mete. Julien Mete, ikintu cyashimishije abantu benshi, abakunzi ba Rayon Sports, nigaruka mu kibuga ry'uwitwa Ngendahimana Eric Gasongo. Muramwibuka uyu nguyu ntago abafana ba APR bazigera bamwibagirwa. Mu mikino navuga ngo muri iyi mikino itatu Rayon Sports imaze itsinda APR, muribuka igitego yabakubitiye Huye, yewe aza no kongera abatsinda ikindi gitego ku mikino w'igikombe cy'amahoro. Uyu mugabo Ngendahimana Eric akaba yamaze kuba agaruka mu kibuga nyuma yo kumara igihe kinini arwaye urutugu. Urutugu rwe ngo rwarababaraga cyane, rwari rumeze nk'urwafungutse ho gatoya, ariko nyuma y'igihe kinini bamuvura ubu ngubu ameze neza cyane. Uwitwa Julien Mete, Julien Mete imyitozo ari gukoresha ni imyitozo twavuga ngo itandukanye n'indi myitozo yose twigeze tubona, haba ku batoza abandi batoje ikipe ya Murera cyangwa se ku yindi myitozo tugenda twitabira ku mpande zigiye zitandukanye, ku makipe agiye atandukanye. Uyu mugabo
ari kuzana ibintu by'ibipapuro murabizi bya bipapuro bandikaho na marikeri akaza akabishyira ku cyapa hariya akandika akabireka tactique akabireka uburyo imikino igomba kugenda imeze buri mukinnyi wese akagenda mwereka akamwereka position agomba guhagarara n'icyo agomba kwikoramo n'igihe agomba kuba yihagazemo abakinnyi navuga ngo uramutse uri umukinnyi ufunze mu mutwe utajya wumva utaratsindaga mu ishuri byakugora cyane kumva tactique z'uno mugabo n'ikimenyimenyi urabona ko abagabo bari kugenda bayumva naba ba Yusef Rabo bamaze kugaruka kwitara abitwa ba Mugisha Francois Master utangiye kujya atanga support ahantu hose habe hagati mu kibuga habe muri defense akaba yagenda atanga support urabona ko izi technique ari kugenda zumva neza abitwa ba Kanamugire Roger rwose yari umukinnyi bavuga ngo nta kintu azamara muri no kipe ndabyibuka ko hari nabatebyaga bakavuga ngo ubundi ngo iri zina ngo rya Roger ngo nta mukinnyi ngo witwa Roger ngo ababaga kwikuba abacuruza cyangwa se ngo ari abantu bakora nko mu mirenge gusa uyu Kanamugire Roger amaze kugaragaza ko ari umukinnyi ukomeye cyane nawe hagati mu kibuga yari ameze neza cyane mu myitozo yabereye kuri mpara mu nzove hanyuma kuwitwa Aruna Musa Majariwa rwose biri confirmé ntago ashobora kuba yakandagera muri kintu kibuga ku mukino w'ikipe ya APR na Rayon Sports ntago bishoboka kubera ko kumugoroba yakoreraga ku ruhande ntago yigeze akorana n'abandi mu gihe abakinnyi bose bari kumwe abari mu mwuka umwe bari kumwe rwose bari kora hagati mu kibuga ku rundi ruhande abatoza bari gutoza abatoza b'abanyezamu nabonaga Academy ndiye rwose bari kumutoza bikomeye cyane n'uwitwa Simon Tamare uwitwa Aruna Musa Majariwa yarari ku ruhande biri confirmé rwose ndetse byabaye official ndetse no mu magambo Julien Mete yabwiye itangazamakuru mbere yuko ajya ku mukino wa Sunrise yababwiye ko uyu witwa Aruna Musa Majariwa ntago ashobora kuba yakandagira mu kibuga atarakemurana ibibazo afitanye n'ubuyobozi nakubwiye ko nyuma y'uyu mukino bakoze inama yiga ku myitwarire ya Aruna Musa Majariwa ariko ntago bashatse kuyitangaza nubwo amakuru y'ibyavuye mu twayamenye ubwo turirinda kuba twabitangaza mbere y'ikipe gusa ikipe ifite ngo urutonde rw'abantu bagomba kuba bashobora kuba basohoka muri no kipe mbere yuko na sezo irangira nyuma y'iyi nama banze kuba banaga bombe hanze bitazateza umwuka mubi hagati mu bakinnyi cyangwa se mu bafana mbere yo kwitegura uno mukino wa derby niyo mpamvu icyemezo kuri Aruna Musa Majariwa kitarashyirwa hanze nubwo cyamaze gufatwa gusa munabishatse mwabwira tukababwira uko bimeze amakuru twamaze kuyamenya ibyavuye mu nama gusa mu rwego rwo kwitegura derby neza twese dufite umwuka umwe wo guhanganira mu kibuga reka tube tumuretse uwitwa Majariwa gusa ntago ari kuri uno mukino kimwe n'uwitwa Arsene Agogo Camara nawe ntagahari murabizi ko inkuru y'ejo twayivuze rwose ko yamaze kuba atandukana n'ino kipe ya Murera yamaze kuba bacana wazima bavuga ati rwose ducana waka twigendere tubivemo ibyacu urugendo rwacu rurangirire hano ndetse no mu ijoro ryo kuri uno wa gatatu rishyira ku wa kane ashobora kuba arahaguruka asubira iwabo mu gihugu cya Guinea kanihute cyane ngere ku kitwa agahimbaza musiki cyangwa se prime cyangwa se ibihembo score ku mugoroba wejo hari amakuru yavugaga ko score ngo yateguye miliyoni 3 zo ku ruhande abakinnyi bagomba kugenda bagabana n'amafaranga arenga ibihumbi 200 ari hagati ya 200 na 250 kuri buri mukinnyi uzaba uri ku rupapuro rw'umukino kuri ino match score igenda izamura rwose iterekaho ubwo ni ku ruhande rwa score gusa ubwo abakinnyi bazi neza ko nebatsinda ino match score ubwayo buri mukinnyi zamugenera hagati y'ibihumbi 200 na 250 iyo ni score yonyine ubuyobozi
nabwo ngo bugomba guterekaho ayabo agahimbaza musiki president yarabibabwiye yabwiye ati ngiyewe nshaka kuba natsinda APR rwose mbere yuko ino champion irangira dore ko maze nubundi kuyemeza nta mpamvu yo kugira ngo inyigaranzure nshaka kuyikubita kandi yabisezeranye n'abakinnyi ndetse n'abakinnyi bamaze kuba babimwemerera amafani club akomeye muri Rayon Sports nayo ngo yamaze kuba kusanya prime yabo ndetse na ya groupe y'abagaga bakomeye cyane ngo ni groupe y'abantu bagezwe bangana bagera nko kuri 20 babakire bakanda kanyenyeri karemereye nabo ngo bamaze kwishyira hamwe ngo bategura prime yabo bivuze ngo uno mukino umukinnyi wa Rayon Sports wese arabizi ko aramuka awutsinze n'ibihumbi biri hejuru ya 400 agomba kubona byinjira mu mufuka we ari umwe n'umukino rero bagize serie n'umukino ubona ko bari gukora imyitozo y'imbaraga kandi iremereye bari gushyira mu bwenge n'imbaraga nyinshi wagira ngo ni Premier League rwose bagiye kuba bakina gusa n'umukino ufite byinshi uyisobanura cyane cyane kubafana ku mpande zombi hari abantu bagenda bavuga ngo se ngo uyu mukino ubundi bari kuwitegura cyane haba ikiko n'ubundi gikombe cyamaze kubona nyiracyo ariko ubusanzwe nubwo baba bari guhatanira igisheke cyangwa se bari guhatanira ikindi kintu kidasamaje yewe uramutse ufashe n'abamotari ubwabo kababwira ati bamwe nabare yabane na ni APR tugiye gukina derby nakireza ko iyo match yaba ari injyana muntu ni match rero ikomeye yamaze kugenda ishyuha mu mitwe y'abantu imitwe y'abatoza ndetse n'imitwe y'abakinnyi match yagiye imara gushyuha natwe turahabaye tumeze neza 5-5 nizere ko namwe mukomeye mumeze neza ibintu byose bitegura uno mukino turaza gukomeza kugenda tubiganiraho tugenda tureba byinshi cyane bivugwa kuri uno mukino kandi mukomeze kugenda mubana natwe turaza kugenda tuvuga byinshi cyane bigiye bitandukanye biri kugenda bitegura uno mukino wa derby uzaba ku itariki 9 azaba ari ku wa 6 12 z'umugoroba kuri Kigali Press Stadium kuri KPS cyangwa se KPS mugura amatike vuba vuba tuzahahurira